turi. Iyi stade ifite ishusho ndizera ko itugarukamo kenshi cyane. Pastor Julienne nari ndi muri iyi stade. Wari uyirimo pastor? Sinzibagirwa. Oh yes. Hariya hafi ya tribune niho habaga yego Croix Rouge. Yakiraga imirambo ndetse n'abantu benshi b'inkomere. Ntituzibagirwa. Niyo mpamvu tudafite isoni zo kuvuga ngo Rwanda shima Imana. Warakoze Mana. Warakoze, reka twongere Imana amashyi menshi. Muri uyu mwanya reka mbere ko twakira ijambo ry'umushyitsi mukuru ducisheho agafilme gatoya, documentaire, akadocumentary yego kavuga muri makeya mu bihe by'umwijima. Amashyi menshi. Oh haleluya. Hari amatangazo abiri nshaka kubabwira. Itangazo rya mbere, uyu mugoroba nta kintu na kimwe cyatuza gushimira Imana. Nta kintu na kimwe cyatuza gushimira Imana. Umwanditsi w'Abaroma igice cya 8 yaravuze ko byose bifataniriza hamwe kugira gute? Kutuzanira ibyiza. Haleluya. Icya kabiri, itangazo rya kabiri, iki giterane cyarasengewe. Nta dayimoni uri hano, nta shitani uri hano, nta na murumuna we. Haleluya. Turi kumwe n'Imana nzima. Imana ise umwami wacu Yesu Kristo, akaba ari nayo Mana twiringiye nk'Abanyarwanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turakomeje n'igitaramo cyacu. Muri uyu mwanya tugiye gukomeza kuramya Imana no gushimira Imana. Turi kumwe na Ambassadors of Christ. Imana ibahe umugisha. Jewe naje niteguye gufashwa kandi ndataha nafashijwe. Naje nazanye amashimwe kandi ishimwe ryanjye ni ishimwe ryawe, ni ishimwe rya Ambassadors of Christ. Turaza kuyahuriza hamwe n'amashimwe y'u Rwanda rwose, tuvuge ngo Mana warakoze, Mana warakoze. Abantu batari muri stade badukurikiye wenda ku mbuga nkoranyambaga, hano hari atmosphere itangaje, hari ikirere cy'amashimwe kiremereye. Abantu barimo barabyina inyuma yanjye hano, nta bukonje buhari, nta shitani na murumuna wayo uhari. Hari amashimwe kandi Imana itura mu mashimwe y'ubwoko bwayo. Reka dufatanye na Ambassadors of Christ gukomeza kuramya Imana. God bless you. Hallelujah, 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 hallelujah. Itorero rya Kristo murahari, tuvuge ngo hallelujah. Abo Yesu yacunguje amaraso murahari, tuzamura icyubahiro cy'Imana. Abimana yacu yahaye igihugu murahari ngo tuyishimire. Turabasaba ngo mwongere muhaguruke gatoya dushimira Imana. Yes, mugize neza. Uyu numugoroba twateranye nk'umubiri wa Kristo nk'itorero kuvuga ngo ushimwe, ushimwe, ushimwe. Dawidi yaravuze ngo duhimbaze Imana tuzamuye amaboko yera. Reka dutegera Imana amaboko tuvuga nk'igitambo cya nimugoroba. Haleluya. Tuvuga ngo warakoze Mana, Warakoze Mana, warakoze Yesu, warakoze Kristo. mu myaka 30 uduhaye igihugu, uduhaye amahoro,
uduhaye ibintu byinshi byinshi, uduhinduye ishimwe no mu mahanga. Amaboko yacu tuyazunguza hejuru, abafite amajwi tuyazamuye, amajwi yacu naruta ubwinshi imvura. Haleluya! tuguhaye icyubahiro mwami, tugukuriye ubwatsi Yesu. Twaje kuvuga ngo warakoze, urakoze kubwa byinshi duhuje hamwe, dukoma amashyi tuvuga ngo ni wowe mwami w'igihugu cyacu. Pastor Didier, dufite impamvu ibihumbi zo gushimira Imana. Impamvu miliyoni menshi yo gushimira Imana. Yes, dufite impamvu ziduhuje uyu mugoroba. Tuje nta kindi kintu Pastor Didier, tuvuga ngo iyi Mana guhera mu itangiriro yatubereye Imana. Hari igihe twari igitutsi cyane, igisuzuguriro. Hari igihe twari dufite igisuzuguriro, kuvuga umunyarwanda bigasa nkaho uvuze umuntu Imana yataye. Ariko uyu munsi turishimwe aho duciye hose. Amen. Dufite impamvu amajwi yacu ari hejuru, turakoze. Haleluya. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Imana ibaho umugisha, mushobora kwicarira. Dukomeje guhimbaza Imana. Pastor Didier, Zaburi 126 iravuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe tumeze dute? turishimye. Natwe tumeze gute? Reka iyo verse tuyifate mu mutwe twese. Zaburi 126 umurongo wa 3, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. abishimye bongera Imana amashyi menshi. Reka dukomere Yesu amashyi n'impundu. Yes, dukomeje guhimbaza Imana na Chorale Jehova Jire. Reka badufashe guhimbaza Imana. Come on, reka tubakire Imana ibaho umugisha. Imana ibaho umugisha mwinshi. Imana iduhaye umugoroba wo gushimira Imana. Bibiliya iravuga ngo ni byiza, ni iby'igikundiro abavandimwe guhura kandi bahuje, bimeze nk'amavuta. Uyu mugoroba duhuje, tudafite indimi ebyiri, dufite ururimi rumwe ruvuga ngo warakoze Mana, urakoze. Nta rindi jambo uyu mugoroba. Turi muri Rwanda, gira gute? Turi muri Rwanda, shima Imana. Impamvu dufite ni nyinshi, turi bukomeze gushimira Imana uyu mugoroba. Twataramye nk'umubiri wa Kristo. Imana iri mu ijuru irabibona ko tuzamuye ishimwe rikomeye nk'abizera, tuvuga ngo mwami waduhaye igihugu, waduhaye amahoro, waduhaye ubuyobozi, waduhaye. Mumfashe twongere nk'uko Dawidi avuga ngo nimuvugirize Uwiteka impundu z'abanesheje. Dawidi avuga impundu z'abanesheje. Izo ntabwo ari impundu, turi benshi cyane, turenga amajwi yacu ashobora gukwira iki kirere. Ongeraho ijwi, ongeraho ijwi, byumvikane muri iki kirere ko Uwiteka ari we Mana. Ijwi ryawe ryakongera tukavuga ngo Uwiteka ni we Mana. Turagushimiye mwami. Pastor Julien. Yes, Pastor. Turagira ngo ubwire u Rwanda rwose. Yes. Ikintu kimwe wowe kibyibushye ku mutima wawe. Ushimira Imana uyu munsi muri Rwanda. Shima Imana. Ambajije ikintu kimwe nashimira Imana kuri uyu munsi. Icyo nta kindi ni ukuvuga ngo
mfite igihugu. reka dukomere Imana amashyi. Yes. Abitwa abanyarwanda bamaze imyaka 30 batekanye. Yes. Imana yakoze ibikomeye. Imana ishimwe yaduhaye igihugu cyiza. Dufite amashimwe menshi. Nawe nkwaye mikrofone watubwira kimwe, 2, 5, 10, 50, ariko amashimwe yacu yose tuyakusanyirije hamwe tuvuga ngo Mana warakoze. Mana warakoze. Uyu mwanya turagira ngo twakire Yes. bamwe mu bantu bashobora kuduhagararira bakazamura amashimwe yacu imbere y'Imana. Yes, Pastor. Dufite abantu byibura benshi cyane bafite ubuhamya, ariko uyu mwanya turaza gufata iminota twumve umuntu umwe mutoya warerewe wakuriye muri iki gihugu cyiza muri imyaka 30. Yes, Pastor. Nyuma y'icuraburindi, nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, dufite generation nyinshi cyane z'abantu barimo barashimira Imana. Umwe mu bahagarariye younger generations, yes, araza gushimira Imana. Yego. Claudine araza gushimira Imana. Ndetse turakira nanone Pastor Hortense Mazimaka, yes, nawe ahagararira abandi benshi. Yes, kugira ngo ashimire Imana. Yego. Ahagararira ibikwerere, ahagararira mama bakuru, ahagararira n'abandi benshi. Twakire na Pastor Isayi, nawe umuyobozi mukuru wa ADPR, nawe azamura ishimwe rye ku Mana. Ariko baraba babikora mu izina ryawe, mu izina ryanjye, kuko twese ntago twatambuka hano kugira ngo dushimire Imana. Yes. Mu gihe tugiye kubaha kugira ngo buri umwe wese agenda ashima Imana, kuko tudashobora twese guhura kuri mikro, twatoranyijemo abo batatu, ariko Imana irareba ko imitima yacu yuzuye amashimwe. Iki kirere kirabyumva ko Uwiteka ari we Mana. Amen. Reka nanone tubamenyesha yuko umushyitsi mukuru w'ibi birori byacu byo gushimira Imana yahageze. Turi kumwe na Dr. Edouard Ngirente, Prime Minister, Ministre w'intebe w'igihugu cy'u Rwanda. Reka tumwakire dukomera Imana amashyi menshi. Mukanya hari abandi nanone baza kudufasha kumwakira neza, ariko reka uyu mwanya mbasabe niba bitabagoye dufatanye na bene data duhagurutse muri aya mashimwe tugiye gutambutsa nk'igihugu. Reka tubasabe muhaguruke kugira ngo abavandimwe badufashe kuzamura ishimwe kuri umwe dushimira Imana y'umugoroba. Arakoze. Imana imuhe umugisha. Turacyashima Imana, turacyavuga imirimo ikomeye Imana idukoreye nk'uko tumaze kubyumva. Pastor Didier. Yego rwose. Imana ibahe umugisha, ari ambassador Murigande, ari na Bishop Mbanda. Imana ibahe umugisha kutwibutsa nanone iby'Imana yakoze. Yes, bamaze kutwibutsa iby'Imana yakoze. Twumvise aho tuvuye, twumvise byinshi cyane Imana yakoze. Mwakwemera tugahuza amashyi tugashimira Imana, tukavuga ngo urakoze Mwami kubw'imirimo wakoze niyo ukomeje gukora. Tugiye rero guhita tuzamura indirimbo y'ishimwe. Pastor Didier. Hari indirimbo y'ubuhamya, hari indirimbo y'amateka. Yes. Reka mbasabe, ese murayizi cyangwa ntago muyizi? Uyu ni umwanya tugiye kubasaba. Murashaka ko turirimba iyi ndirimbo mbere ko twumva ijambo ry'Imana n'impanuro z'umushyitsi mukuru? Nibabanze bamenye iyo ndirimbo iyo ariyo, batekereze ijyanye n'uyu munsi. Muririmbe. Yes. Iyi ndirimbo yahawe umukozi w'Imana muri 1998. 97, 98 aho ngaho. Iyo ni indirimbo ivuga ngo muririmbire Uwiteka indirimbo nshya kuko aje gukora ibitangaza mu gihugu cyacu.
ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera abizanishije agakiza. Oh, haleluya. abo mu mahanga yose, akavuga ngo abo mu mahanga yose ngo bazaza kureba agakiza, bazaza kureba agakiza kari hano mu Rwanda. Yes. Kandi bamaze kutubwira yuko u Rwanda uyu munsi Yes. ni urwa kabiri mu kwakira international meetings cyangwa se international events. Ni ukuvuga ibintu byo international events. International events mbuzi ko mbivuga mu Kinyarwanda. Yes. Ni event ziri international. U Rwanda ni urwa kabiri nyuma ya Cape Town. Urwa kabiri. Muri 1997 1998 Yes. byasaga nk'ibidashoboka, ariko Imana yarabikoze. Reka tubakire bano bakozi b'Imana turirimba iyo nzirimbo. Haleluya. Ndagira ngo ubwire mugenzi wawe ngo u Rwanda rufite Imana. U Rwanda rufite Imana kandi ni ubuhamya twabonye, niyo mpamvu turimo turayishima. Uyu mwanya tugiye kumva ijambo ry'Imana. Umukozi w'Imana utuganiriza ijambo ry'Imana, Pastor Senga Emmanuel, niwe utuganiriza ijambo ry'Imana. Reka dusenge hanyuma Pastor Senga atuganiriza ijambo ry'Imana. Mwami wacu Yesu Kristo, turagushima ko ari wowe ijambo. Turagushima uyu mwanya mwiza uduhaye. Nk'Abanyarwanda wakoze ibikomeye tutabasha kurondora. Uvugane natwe nanone biciye ku mwana wawe kandi umukozi wawe watoranyije. Umusige ubwenge bwe bube connected n'umutima wawe kugira ngo akanwa ke kavuga ubushake bwawe. Amatwi yacu turayasengeye n'imitima yacu kugira ngo byumve kandi byakire ijambo ryawe, hanyuma turishyire mu bikorwa. Gukomera kose ni ukwawe n'icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iha umugisha. Pastor abwirije neza cyane, avuze kuri Yesu. Reka twongere dushimire Yesu n'amashyi menshi cyane, dushimira n'umukozi w'Imana. Yes, Pastor Didier. Hallelujah. Arakoze cyane Pastor Senga. Yes. Kuko ijambo ry'Imana atubwiye. Uramenye ntuzibagirwe. Uramenye ntuzibagirwe. Numara kurya ugahaga ukaba mu nzu nziza. Yes. Ntuzibagirwe Benako. Yes. Ntuzibagirwe Tingitingi. Ntuzibagirwe Nyakivala. Ntuzibagirwe Stade Amahoro. Iyi stade turimo yari irimo imirambo. Yes. Tuhafite amateka akomeye Pastor. Muri ahangaha nyine muri stade. Hari ishusho bajya berekana tukunda kubona yo y'aha hantu. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe kugira ngo atugezeho ijambo yaduteguriye. Abasebe niba twahaguruka tukamwakira mu gihe aza kutubwira, kutugezaho impanuro ndetse n'ijambo yaduteguriye. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, umwanya ni uwanyu. Arakoze cyane kubw'ijambo atugejejeho uyu mugoroba. Tugiye guhita dukurikizaho isengesho nanone riyobowe n'abakozi b'Imana batandukanye batura umugisha ku gihugu cyacu. Dushimira Imana, ntabwo twasoza tutatuye uwo mugisha, abakozi b'Imana batavuze umugisha w'igihugu cyacu. Turaza no gusoza, hari indirimbo abahanzi batandukanye bashyize hamwe ivuga ngo turaje. Nyuma yo kuvuga ya ndirimbo twabanje baririmbwe muri 1998 bavuga ngo Rwanda, bazavuga bavuye mu mahanga ko dufite Imana. Uyu munsi nyuma y'imyaka 26 iyo ndirimbo iririmbwe, turaza none kuvuga ngo noneho turaje tuzanye amashimwe
kubw'ibyo wakoze. Reka tujye dushimira Imana. Tugiye kwakira umukozi w'Imana Reverend Charles Mugisha kugira ngo atambuke dusenge. Imana imuhe umugisha mwinshi. Reka dukoma amashyi twakira umukozi w'Imana. Amen. Murakoze. Kansabe ko twese duhaguruka dusenge. Imana yacu ni Imana nziza, ni Imana yakoze ibitangaje. Dufatanyije. Arakoze cyane. Turongera kuvuga ijambo ry'umugisha. Twakira Bishop Ezron Maniragaba. Agiye gutambuka nawe asenge ku gihugu cyacu. Tumukomera amashyi atambuka. Turacyakomeje gusenga. Nimumfashe twakire nyakubahwa Antoine Cardinal Kambanda n'amashyi menshi kugira ngo nawe atambuke yatura umugisha ku gihugu cyacu. Arakoze. Tugihagaze tugiye guhimbaza Imana yacu. Yes, tugiye guhimbaza